Banyabone basebo abatuwuliriza amanya gange bampita Mushabe Benoni. Nsanyuse nnyo muganda wange Kayumba okubanga onkyaziza ku nsonga z'omubano oba ku nsonga ziruma Abanyarwanda. Banyarwanda ba Uganda bazaliddwa wano. Ekyamazima gali nti tuyina obulumi obw'amaanyi. Muganda wange bakitaffe bazaliddwa wano, tuzaliddwa wano, tukulidde wano. Naye tusanze challenge nyingi ku side ya gavumenti. Nti ffe ekiseera kituuka ne tusosolebwa ebitenkanika. Nga tuli baana nzaalwa za wano, tukulidde wano, tusomedde wano, tusaavinga kimu ng'abanaasa abalala. Naye ekiseera kya passport bwe kituuka, ekintu ekisinza okunuma, ne bakugamba ddayo e Rwanda, oba genda e Rwanda gy'oba osaba passport. Ne neebuuza ekiseera ky'obululu, lwaki temutugoba ku polling station nga tulonda? Ekiseera ky'obululu bwe kituuka, lwaki musembeza buli munyarwanda? Omunyarwanda n'akuba akalulu, n'ente zaffe ne zituuka ekiseera ky'okuba nga zisobola okulonda. Naye ekiseera bwe kituuka eky'omwana okugenda mu internal affairs, ne mugamba era okoze Rwanda oze kusaba passport owanyu Rwanda. Ne neebuuza olowooza Rwanda yabaddewo jjo? We twatuukira okugenda mu constitution y'eggwanga lino, Abanyarwanda mwali temukimanyi nti eggwanga ly'e Rwanda weeriri? Yabaaye lwaki mutusosola? Mwagala kukomya bayiza we ku mulembe gw'Obote. Obote yagoba Abanyarwanda nti baddeyo ewaabwe obwe. Abanyarwanda ne bagenda bwe baatuuka e Rwanda mu history eyo, ne yali president w'e Rwanda ebiseera ebyo Habyarimana naye n'abagoba. Ne babula ow'okudda ne bagamba gye tubadde we tubadde tuli ng'ewaffe Amina atugobye, Obote atugobye. Ate ne Rwanda Habyarimana atugobye, kati tukole tutya? Kye baakola bo baasalawo ne batuula ne bakuba pulaani ne beegatta kubayeekera ne basobola okuleeta gavumenti eno mu buyinza. Abanyarwanda baaliwo ku biseera bya Ssekabaka Muteesa. Tetuliwo nti tuliwo ku lwa President Museveni baganda bange. N'olwekyo mbadde nsaba bannaffe, baganda baffe, bannyinaffe, buli munyarwanda yenna waali mu Uganda muno ne wabweru w'eggwanga, tubeere bumu, tukwasaganyize wamu, twekunge, twetegeere, tusobole naffe okwerwanako ng'Abanyarwanda bannansi abazaaliddwa mu Uganda wano. Lino eddoboozi nkikozesa nti si mu bubi, naye buli munyarwanda waali kitegeere nti ekiseera kigenda kutuuka bakugaane okufuna passport, n'omwana wo bamugobe obutafuna passport, bamusembezeeyo. Naye bw'obanga tosobola kuyimirira ku magulu abiri n'olwanirira omwana wo, n'olwanirira kitaawo ne nnyoko, ekiseera kigenda kutuuka nga naawe kennyini bakusenza luti ng'omuntu atalina makulu. Tuyina Abanyarwanda bali muno mu gavumenti ya muzeeyi, bakitaffe bayiwa omusaayi ne basala amagezi ente za bajjajja baffe ne ziriibwa mu biseera by'olutalo. Naye ku ssaawa ya leero batusembeza nti mugende. Naye ebiseera biri bajjajja baffe beewangayo n'ebyabwe byonna, n'abaana baabwe ne babawaayo ku lwa gavumenti gye baali beetaaga okubeera obulungi. Naye kikwasa ennaku ne kyenyamiza ne sekwenyamiza yenna nti bakitaffe eddembe lye baali balwanirira tusobole okubeera nalyo tetulifunye. So mbadde nsaba gavumenti etukkirize naffe tufune ku saavisi endala zonna ng'abanaansi abalala nga bwe bazifuna. Sigaanye omwana mukozesa interview emugwe amanye nti omugobye lwakuba interview emugudde, so si kumugoba lwa ggwanga nti munyarwanda. Nze ndaba kyekyandibadde kituufu muganda wange. Abanyarwandakazi ndabashuhuje, nje inshuti yanyu Kayesu Sharon, Chief Mobilizer w'umubano. Ndabakunda cyane, murabizi nkunda umunyarwanda ahava agashyika. Ninjye munyarwanda utajya utinya kuvuga ibibabaje Abanyarwanda cyangwa se icyo ndi nk'umunyarwanda muri iki gihugu cya Uganda. Ndenda kubibutsa yuko twakinguye office mu bizi z'umubano kandi ziri ready gutabara umunyarwanda, kumufasha, kumuyobora mu buri kimwe cyose cyaba yumva babaye tubaye tugishoboye. Ariko kandi nimwibagirwe yuko Abanyarwanda dufatanyiriza hamwe nk'Abanyarwanda kugira ngo tubashe kuva mu bidukandamiza, mu bitubabaje muri iki gihugu turimo nk'Abanyarwanda. Ndenda kugira ngo mbabwire impamvu tuvuga nk'Abanyarwanda, impamvu duhagurutse nuko twikanze yuko twangwa bihagije, twikanze yuko dutoranywa muri iki gihugu turimo kandi natwe ari icyacu nk'Abanyarwanda.
niyo mpamvu twaciyemo gufatanyiriza hamwe muri iki kibiina cy'umubano uyobowe na Dr. Epharim Kamuhangire. Mwanze mukunzi umunyarwanda ntabwo abayeho neza. Konke kutusasa ngabanya Uganda ngabanyarwanda no kushanga ngo abantu abakukira munonga kututwariza kubi abakutureba nibatekateka ngo nubene witu abo kubaka ngambire twena turi abantu tubasa kuba tutano mu ndimi konka turi bamwe konka kushanga ngo umunyarwanda notora no bahikaho bakutuma shwenkuru hehe kugira ngo uroko twore cyaho bamuzikire amazima garwo tubishikire nitwenda ngo president wihangere namanya harigire n'abanyarwanda namanya abanyarwanda cyo bakoziro mu ihangere namanga abanyarwanda bakemerera nawe namanga abanyarwanda bakarwanira ihangere konka kushanga ngabanyarwanda babekizubu kukira abacuri kukira abasudani kukira amahanga gandagari yo mu ihangere amazima garwo tumukora ngo ni hano tumugire imbabazi abanyarwanda babatwaye iki rero banyarwanda bumva batwisumbuye ikibi kinababaza nuko usanga abanyarwanda babonye chance cyangwa opportunity yo gushika hejuru usanga ari bo bakandamiza kandi abanyarwanda bamenya rya babo nimushobore kugirira imbabazi abanyarwanda bari hasi ariko kandi umunyarwanda avuga ngo ijuru ntabwo risakaye nawe wanyagirwa n'utanyagirwa umwana wazanyagirwa cyangwa umwuzukuru cyangwa umwuzukuruza mureke kureba abanyarwanda bibashikaho bimwa passport bakwindanga muntu bari higuhindwa mu myanya yabo birukanwa mu mirimo ngo we niba ucicaye wibwire yuko warangije nibishoboka kandi ikindi nkunze kubona yambwira wa mukobwa uranga abanyankore ariko nanga umunyankore wanga umunyarwanda ndamwanga nago ngiye gupretendinga nta kuntu ushobora kuvuga ngo urakunda umuntu kwanga ibyo nibibaho umunyarwanda akunda umukunda niyo mpamvu dukundana ariko abanyarwanda b'iki gihe mubaye abanyanda nini bamwe bari hejuru muguzwe n'abanyankore cyane kugira ngo mukandamize abanyarwanda bene wanyu kituruma uzi kusanga mwabanyarwanda mwe murabizi kusanga ubundi abagande bafitemo impuhwe kurusha abanyankore ariko twahura n'abantu bakavuga mwe muri mu kintu nayo bafe turi mu kintu fa abanyarwanda bola ba mu Uganda pozinga turi mu kintu cya kunyigirizibwa ejo cyo bambe tukirimo naye teri kintu kirala naye twagula office yafe twagala kwasaganyiza wamu fete turwanyisa government turakunda leta niyo tuzi twatoye mu 7 fewe tuba tulonde wafe tulonda oboli wa myaka 10 nemeka kasitoba ngo oli muwavo oli munene tulonda ne batwambaze ngo yenyimpi ne tulonda ne twesibe biko ine tulonda no kwata pafu no londa naye bwombalirizo okulonda omukulembeze w'eggwanga lyo gwomanyi notuuka bali ne bakubuuza nti wajjaddi ne weebuuza bwe nali nnonda lwaki tebambuuza nti wajjaddi ariko abanyarwanda nabo bamwe busanga batoresha bakaguhata gutora dutora ibiki byo tudashobora kuboneramo amahoro tusaba tewali kitwogeza naye tusaba tulemo sosolebwa bwabanga bambi waliwe yawasa Uganda ne mugizaala munatusonyiwa oba mulina mwama wanga ge mwazalira mumukiriza nti no munyarwanda mu ggwanga lino mutuuza simugwira kandi narabibabwiye ndongera ndabibabwira niba ikibazo ari ukuvuga ngo i Rwanda ni hafi na Uganda niyo mpamvu muhora mutuvuga ngo twaje ryari bamikwano tusaba busabi mukirize ndi turi bana Uganda abanyarwanda nizongere kumva uvuga ngo mude wamwe nabagamba tugenda no mulangira wamwe cyo cyo muba mumanya tugenda newe busoga nawe tutajana babi tumutwala kakati mutu goba tulagewa kimwe abacha batalina mu mitima gya kisa mutu babarire kandi mwabanyarwanda wumva yuko bakwiye kugushaka yuko buraza kubabyarira abana beza ariko ureba icyo bakora bene wanyu
ukumva yuko bafite kugukoresha ngo umunyarwanda afite ubwongo naye ngate bakwagaliza wahumura amaso n'ubireba. Ndabasaba kugira ngo muze mu mubano dufatanye tubyumve kimwe duhagurukiremo nk'abanyarwanda dushira ubwoba nguvuga ko nyiri rwapfe ntago ari umwishe. Iki turakivuga kuko nuko kimeze. Je nzababwira urunyarwanda kuko murarwumva kandi murabizi kuko I'm proud kuba ndi umunyarwanda pe. Ndaruvuga ati ari ururimi rwasosobora kogera njogereke bane nzi Rwanda sigenda ngayo irabo ya garantwala yo si cyaranga nayo ndimo na Uganda. Murumva rero icyo mendera nacyo abanyamubano office zacu ziri na tete twarazikinguye. Mu mubano turafasha umunyarwanda uko dushoboye kandi dufatanyije hamwe namwe. Ikindi turakwakira kugira ngo ube member w'umubano uregisteringe winjiremo ube member w'umubano. Dufiteyo t-shirt z'umubano, dufiteyo ingofero z'umubano, dufite byinshi mu mubano. Turagusaba kugira ngo witabire nk'abanyarwanda. Uyu mubano w'abanyarwanda niwo wonyine uyoborwa na Dr. Epharim Kamuhangire. Ahandi ndabakunda kandi mugume mukunda umubano. Mudu following ku YouTube, mudukurikirane ku TikTok. Dufite group y'umubano. Shobora kubahereza inamba nkaba mwumva mushaka kujoininga umubano. Ndi kumwe hano na Benon. Reka abasomera iyi namba. Benon, please come. Ushaka kujoininga group y'umubano wakoresha izi namba 0752 nziremo 0702 33 57 3 070 33 57 73. Hari MTN 0777 50 14 708. Izo ni namba za group y'umubano w'abanyarwanda uyobowe na Dr. Epharim Kamuhangire. Abanyamubano ndabakunda cyane cyane cyane. Okay. Abanyarwandakazi ndabashuhuje nje inshuti yanyu Kayesu Sharon, Chief Mobilizer w'umubano. Ndabakunda cyane murabizi. Nkunda umunyarwanda ahava gashika. Ninje munyarwanda utajya utinya kuvuga ibibabaje abanyarwanda cyangwa se icyo ndi nk'umunyarwanda muri iki gihugu cya Uganda. Ndenda kubibutsa yuko twakinguye office mu bizi z'umubano kandi ziri ready gutabara umunyarwanda, kumufasha, kumuyobora mu buri kimwe cyose cyaba yumva babaye tubaye tugishoboye. Ariko kandi nimwibagirwe yuko abanyarwanda dufatanyiriza hamwe nk'abanyarwanda kugira ngo tubashe kuva mu bidukandamiza, mu bitubabaje muri iki gihugu turimo nk'abanyarwanda. Ndenda kugira ngo mbabwire impamvu tuvuga nk'abanyarwanda, impamvu duhagurutse nuko twikanze yuko twangwa bihagije, twikanze yuko dutoranywa muri iki gihugu turimo kandi natwe ari icyacu nk'abanyarwanda. Niyo mpamvu twaciyemo gufatanyiriza hamwe muri iki kibiina cy'umubano uyobowe na Dr. Epharim Kamuhangire. Mwanze mukunze umunyarwanda ntabwo abayeho neza. Konke kutusasa ngabanya Uganda ngabanyarwanda no kushanga ngo abantu abakukira munonga kututwariza kubi abakutureba nibatekateka ngo nubene witu abo kubaka ngambere twena turi abantu tubasa kuba tutano mu ndimi konka turi bamwe konka kushanga ngo umunyarwanda notora no bahikaho bakutuma shwenkuru hehe kugira ngo roko twore cyaho bamuzikire amazima garwo tubishikire. Nitwenda ngo president wihangere namanya harigire n'abanyarwanda, namanya abanyarwanda icyo bakoziro mu ihangere, namanga abanyarwanda bakemerera nawe, namanga abanyarwanda
bakarwanira ihangire konka kushanga ng'abanyarwanda babekiza ubukukira abacuri kukira abasudani kukira amahanga ganda gari yo mwihangire amazima garugo tumukurangu ni hano tumugire mbabazi abanyarwanda babatwaye iki rero banyarwanda bumva batwisumbuye ikibi kinababaza nuko usanga abanyarwanda babonye chance cyangwa opportunity yo gushika hejuru usanga ari bo bakandamiza kandi abanyarwanda bamenya ry'ababo nimushobore kugirira imbabazi abanyarwanda bari hasi ariko kandi umunyarwanda avuga ngo ijuru ntabwo risakaye nawe wanyagirwa n'utanyagirwa umwana wazanyagirwa cyangwa umwuzukuru cyangwa umwuzukuruza mureke kureba abanyarwanda bibashikaho bimwa passport bakwindangamuntu bari higuhindwa mu myanya yabo birukanwa mu mirimo ngo we niba